Karusizi. Ndagira ngo rero mfate umwanya mbereke abashyitsi turi kumwe kugira ngo nabo basuhuze. Kugira ngo nsabe nyakubahwa meya w'akarere kacu ka Rusizi kugira ngo ahaguruke asuhuze abasuhuze. Nama bravo, bravo y'abasuhuti rwose birakenewe kwishimira meya. Murakoze cyane. Ntabwo yaje wenyine rero, hari abandi bavanye ku karere, harimo ushinzwe urubyiruko, nawe yasuhuza. Muraho mwese. Turi kumwe kandi n'uhagarariye CNF, nawe yabasuhuza. Turi kumwe kandi n'umuyobozi w'umurenge hano turi, dushima cyane rwose, nasuhuza abasuhuza. Nk'uko bisanzwe turi kumwe nyakubahwa Mathias, nawe yabasuhuza. Muraho. N'abandi baturutse mu nzego za leta n'iza aho muri, tubasuhuje kandi bose mwambaye amashyi menshi cyane. Turi kumwe kandi n'abihayimana dushima cyane turwana umunsi ku munsi, abasaba nyakubahwa Musenyeri kugira ngo adufashe nawe asuhuze abasuhuze n'amashyi menshi cyane. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Omoniye w'abasikuti mu karere ka Rusizi Nyamasheke, nawe yadusuhuza. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi n'abihayimana bandi bicaye hano, abihayimana bose nasuhuza abasikuti ndetse n'abageni. Scout toujours. Prayer servire. Turi kumwe kandi n'abasikuti nk'uko mwabibonye, ndagira ngo banze nsabe nyakubahwa komiseri generale rwose ahaguruke asuhuze abasikuti n'amashyi menshi cyane. Imbereza. Murakoze cyane. Ntabwo yaje wenyine rero, yazanye na NEC, nawe yasuhuza abasikuti. Rwanda we! Beste. Ready! Murakoze cyane. Hari abandi basikuti baturutse mu gihugu bari mu makomisiyo, nabo basuhuza abasikuti. Abasikuti bari mu makomisiyo haguruka tugasuhuza abasikuti. Murakoze cyane. Turi kumwe muri forum, nawe mwasuhuza abasikuti. Muri forum. Ubuskuti. Murakoze. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe kubera ko abantu bose baje hano baturutse ahantu hatandukanye. Turi kumwe n'abakomiseri b'uturere, harimo ubwo kamere hafi Nyamasheke, tukagira Rwamagana, tukagira Huye, tukagira Nyanza, tukagira Gatsibo, tukagira Rutsiro. Tukagira Burera, Kicukiro, tukagira Gasabo, sinzi niba nibagiwe abo bari hano. Muhanga. Na Muhanga. Bose muhaguruke dusuhuze abasutsi. Nyamagabe, sawa. Aba bose rero ni abaje bava mu turere kandi turabashima cyane, mwakoze urugendo rukomeye, turabashimiye cyane. Turi kumwe rero n'abasukuti baturutse ahantu hatandukanye, abasukuti bavuye i Kigali, bavuye ahantu henshi hatandukanye. Mwese rero kugira ngo tubahe ikaze kandi mwabashyigikiye cyane, mwakoze. Murakoze cyane, nyakubahwa meya, ba nyakubahwa duteranye uyu munsi. Akarere kacu ka Rusizi twagize umugisha wo kwakira icyumweru cy'ubusukuti. Mu mateka y'ubusukuti mu karere kacu ka Rusizi ni ubwa mbere. Amashyi yakenewe Rusizi. Turabashimiye cyane rero muri rusange kuba mwarahisemo gutekereza akarere kacu ka Rusizi. Akarere kacu ka Rusizi rero dufite abasukuti 2000 muri rusange, dufite abasukuti dukorana nabo baba mu igororero rya Rusizi 500. Uyu igororero rya Rusizi murazi, amazi ni igororero kera bateraniye muri gereza ariko byavuyeho. 500 bahagororerwa, dukorana nabo umunsi ku munsi, aho tubaha ubutumwa bubafasha kugira ngo babashe kugororeka, babashe gutanga umusaruro muri sosiyete. Dufite abasukuti bari mu bigo by'amashuri, tukagira n'abandi baba mu biturage bisanzwe. Iyo dukora rero nihuse harimo ubuhinzi, nk'uko mwabibonye dufite abasukuti bo mu Kizura bahinga umuceri. Abahinga umuceri, tukagira abasukuti bakora ubworozi bw'amafi ndetse n'ubworozi bw'amatungo magufi, tukagira abasukuti bo ku Nkombo batekereje umushinga mwiza, aho wasangaga amacupa menshi ari mu Kivu, ugasanga rero amacupa yangiza ibidukikije, bahitamo gukora umushinga kujya bakoramo ibindi bintu byagirira igihugu akamaro. Muri rusange rero akarere kacu ka Rusizi abasukuti dufite harimo ubukorikori, harimo ubworozi ndetse n'ibindi bikorwa bya buri munsi dukora bifasha abaturage. Uyu munsi rero twatangiye icyumweru, ariko ibyo dukora twihaye harimo gufasha abatishoboye, cyane cyane kubakira abaturage batishoboye inzu zo kubamo, kubakira uturima tw'igikoni ndetse no gutanga ubutumwa n'ahandi hantu bwafasha sosiyete muri rusange. Reka rero bashimire ko mwaje gufatanya natwe, ariko by'umwihariko nababikiye umuntu. Nabonye ko abenshi bahaguruka, ariko hari umuntu wari utahagurutse, igitsina gore, akenshi tumubikana kugira ngo abasubize cyane, ariko babakomiseri bavuye mu gihugu asubiza abasukuti n'abageni. Reka mbere na mikoro wenda twumvishe ijwi ryiwe. Scout toujours. Prêt à servir. Murakoze cyane. Nitwa Ujeneza Olive, amazina y'ubutwari Zèbre Pitoyable. Ndi umugide, nkaba nshinzwe amahugurwa y'abagide ku rwego rw'igihugu. Mfite n'amahirwe akomeye y'uko ndi uwo mu karere ka Rusizi, aho ibikorwa by'abagide n'ibikorwa by'abasukuti tubikorera hamwe kugira ngo dukomeze guharanira gusiga isi ari nziza kurusha uko twayisanze. Rero n'ikindi mwumvise bavuga ko ndi vice coordinatrice w'inama y'igihugu y'abagore. Iyo uvuze umugore uba uvuze umubyeyi, iyo uvuze umubyeyi uba uvuze umwana, uba uvuze urubyiruko. Aba ari amahirwe rero akomeye kuba tubabona mungana gutya, twumva tunezerewe. Iyo tubikora tubona abo tuzasigira kino kivi, twumva ari amahirwe akomeye. Turashimira rero ubuyobozi bwacu bwiza buduha umwanya wo kugaragaza yuko dushoboye, dufite imbaraga. Turashimira ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika ko nabo badufasha umunsi ku wundi, bakaduherekeza tugakomeza gukorera isi, ariko dukora n'ibizatujyana mu ijuru. Murakoze, tugire twese umunsi mwiza wa Baden Powell. Nyakubahwa muteraniye hano, abasikuti bavandimwe, ni ikaze rero mu karere kacu ka Rusizi. Mwumve ko twishimye kandi ibyo bari kutugezaho turizera ko tunyurwa. Murakoze cyane.